ukamubwira ko mukunda ko nashize nkabura aho mbihera baby gambe rya mayonnaise byemeze kuteva umva njye numvaga ari ibintu ntazi nukuri bimeze nk'ibivuta kuko mana wewe njye mayonnaise ndataha isese miranyi cha ndapfanenda kuremba buracyenda none duhuye nabandi bana bigisenye nabo barayiguze barangira ati none uhujye urya gake gake ufatisha gafiriti n'igitunguru nukaje uyora nk'uyore intuzi nk'uyore imboga ati nago bayora ku kingo ngo bahitamiriraho kugenda ukoza amagafiriti n'agatungu none se mana mwijuru none se papa oyitse ko nyine nyine nayo raga ku kiko nga tamira hari ahantu bakiro so bajya batujyana ngo niba ngo ari muri hoteli yo mu Kiyovu ngo ahantu bita ngo niba ari kuri griti aho ngaho haba amazi ngo bogamo abana tumaze gukorana ikiraka niba ari bitanu baduhaye bakajya muri ya mazi ngo y'ibihumbi bitatu bakiyuhagira mwe nkavuga nari kuri n'igicucu ubufashe indobo kogera mu rugo ibyo bitatu ntago wabishyira mu kimwe na ejo uzi ikintu najya nibagirwa hari umunsi umwe bansanze mu rugo barambwira wanje Kagame ngo yagupostinze nanjye nkajya nidunda ariko ku gasima nkamera nka nyakabwana iri gucunganwa n'ahantu iri bukure voka mu gitondo nakoreye ibihumbi 90 kubera ku mpositinga byonyine ngo ntajya ahemwa kumva dore imbogo icyo kintu nicyo cyanejeje numva ndagikunze kugeza na n'uyu munsi ndacyakigenderaho kugira ngo ukore igihangano uvuye mu cyaro ntusanzwe uzwi uri nk'inturumbutse ugeze i Kigali nta ukuzi kuri umusare ubona umwana wa perezida yagipostinze aba ari iby'ubutwari sumva utari umuntu ukomeye ahubwo abari iby'ubutwari gusa yarakoze imana izamuhembe ariko ngo ashatse no kumugeraho abantu bagendaga babinshishikariza nanjye nkavuga nti icyamuma kuri telefoni igendanwa nkamuvugisha bisanzwe baza kuzimpa ubwo rero warahamagara uti nitwa runaka umva narihwereje njya mu nguni nkajya ngira ngo niwiyitaba ndagenda njya ahantu ha bucece niriwe naguze amayinite nirwa nitegura njya mu nguni ahantu hatuje mu rugo ntashye ndahamagara nshyira ku gutwi numva iciyemo nimuraho nyakubahwa mva ko mva ni umugabo ndavuga ni wenda buriya ni umugabo we buriya baratashye nyine buriya wa mugabo wanjye Kagame ni none se niko nshaka mama ane ngo mama ane wuhe mama ane mama ndenge y'ingoma ndenge y'ingoma ndese ni wanjye Kagame yewe ati none se wowe urinde uri kumushaka ndi vara ati numwe waririmbye dore imbogo none nkajya numva ngo ariko ngo uziko twabonye amapostinze ngo uri dore imbogo ni ye ndi dore imbogo abashepe baraseka abashepe bati rero twebwe mama narababaye uzi ukuntu nari ndi gutuka Yesu ubwo rero nawe ngo umahe nimero nimba barakubambye bakubambye nabi ntibakubambye nabi nimba wubesha abantu ngo nawe narabuze ariko se Yesu asanga nukwe nawe ndi kwidunda ndamubwira gahunda zanjye zose mbonye nimero simaze kuba nayitabye umujepe mpinduka na Yesu Va u Rwanda rw'Abanyarwanda Nivuga mbere Olivia kubonye uyu tipe twa Olivia Nivuga gambe akubonye namubashije ngo cameraman wawe ndi waje radio yagiye he arambwa ngo yagiye hanze yagiye hanze yagiye gukora iki se yabonye amafaranga menshi yagiye ivuga ni umukire mana abantu bose dukoranye baba bakire bahita bajya hanze nkuko nayo wabaye umukire yaze ko narabaho ndetse valati twabonanye bwa mbere
utambara ingofero nk'iyo none se ingofero ushaje niyo urukumbira y'ubukire mfite ubu n'ubukire nyabake vava bimeze bite bimeze neza cyakoze ni ngukumbuye disi murakoze nanjye narimba kumbuye nese ko inzobe cyane usa nabaye inzobe cyane nuko utaruheruze gumba Asigaye isiga mukorogo nawe se? Ni igikara nuko utaruherutse. Oya ntabwo igikara. Olivier nari igikara. Wari vese kumurirwa arara baravuga ngo iki nyine ko ari. Ntabwo naburi. Ntabwo naburi cyo sebeze. Baba. Nyuma y'imyaka turabonanye. Ngahe se ni nk'amezi da? Amezi kiba urumva y'imyaka myinshi. Ntacyo ni nk'amezi. Tutabona wenda nk'umunani. Ese wanyangiye. Tumaze iminsi twibera mu mafilime. Scobai ce am mai neza? Gace. O să gobje mea nu ne. Oia, na gobje mea neza riconi gace. Na gura bună fiance. Wapi? Fiance să a căcani wa muku yehi. E cuco. Ași zimi a curi cigari vava. Ha fiance na wi. Na ușaka. O zi bjerunga nu tu ubirek. Oia. Chaka imibereho ibya fiance bikaza nyuma ariko yemeze nese mbwire mu gihe tutari twarabonanye n'iki kidasanzwe gihe twarabonanye twakinnye amafilime twagiye tureba abahanzi bagiye baza mu Rwanda b'ibyamamare ngo ba Diamond bande ubwo rero umva yuko byari byinshi nka Diamond se ni Diamond hari ndimbo zuzi mana ntazo nzi indirimbo za Diamond zose uziko nta nimwe biri mu Kinyarwanda ariko hari iyo nkunda nyine iriya amaze iminsi aririmba ngo mbango yitwa ngo ukimana bagiye ubuzima ryayo yitiriye imbere basi ugatoye gato cyane ntago nyizi neza nyine gusa mba numva avuga ngo di nyine nuko bayirimba bari ururimi ntumva ntabwo yarimba Ikinyarwanda ndiva ndabo ni ngo di yesa mfana umfana Bruce Melody n'uyu munsi rumfana mana Bruce Melody ni we rembe bya numva ibindi bya mana ntabwo Bruce Melody ho gato cyane basi mubwira n'ukuntu watinyutse Bruce Melody afite abafana b'abana bo mu cyaro bakunda indirimbo ye bita ndakwanga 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 nushake na unyanke I hate you ejo rero baze kumuruza ejo bundi ngo ari hehe ngo ari muri koroto abana biri babamwiruka muri koroto ri wanyise cyangwa mu giporoso oya ari muri gahunda ngo ari bari gusura Primus no baza kumuruza ngo mushuti wawe ngo tumubonye muri koroto ngenda niruka wangize nsanga ravuye wangize tekereza kwiruka umuntu uri mu modoka ukamwiruka ubona amakuru ngeze ngasanga arahuye none nabuze mana ubundi ko twahuye ko yibereye mu kazi ndi kurushwa n'iki mwete simaze kubanduka ndataha ndagenda nica ndetse zarabandutse koko zarabandutse nyine zarakubera kwisanga ngiye muri ya basi masanga umuhungu uri gucuranga nyine ubyibushye nkajya mbaza abantu se uriya musore ko ndibasa nka Bruce Melody bapfana iki musore ndagenda musuhuje ndamwegera nawe gucuranga imiziki aranyihoraho mvuga ngo baguha akantu ngo ube ngo winywera noneho mbaza umudamu wa manager arambwira ati ni murumuna we ati ni nkurikira ariko uyu munsi nyine niriwe mureba ngo imbwa zarihunguye ngo natwe twihunguye isuka yo mu cyaro tugera i Kigali imbwa zagize gute mana we niko yavuze se twihunguye isuka yo mu cyaro tugera i Kigali nakuze baba ntabwo uramenya ko bayo umusitari ni gute ariko inyuma y'undi musitari mana namwerutse mana ni ukuri kw'imana kuko mana ubu imana yazambabariye ikama imodoka niyo yaba igera mu mujyi bakagira ngo yahimwe igenda icumba umwotsi abakire bakava mu munsi uzi kwiruka ku muntu uri gufata ukamwereka amaguru ntabwo umufata nageraga aho ngeze ngo arahavuye aho ngeze ngo arahavuye aho ngeze ngo arahavuye wagenda guhariza ngo Bruce Melody avuye hano abandi babaye imipira babahereza ngo ni ingofero aho yageraga bahita babiba oye bya Primus
uranyine banguye na bya primus nase washakaga ko agupira primus umve bari ku mama kamanya ni ngofero nonese ngerago ndomufana ako baba mbwira uzamya kuri umustari ryari umustari se biki wabastari wowe wahamagara Knowless Butera ugahamagara na Badori Mbogo wahamagara wa Bruce Melody umva nyine nuko usa nyine tukagwiza umurongo mukani ako uri mwisa murongo Nguweza murongo da Nese barakwa bafite amafaranga gakora cyane akagumaga kuri ndirimbo nyinshi nyine uzaza ukora indirimbo imwe nguru umustari Ako biba Nese Bruce Melody ntandirimbo iyo nibura ku kintu kitweka kuri umufana we ntandirimbo ye uheruka kumenya cyashya etari ahe atari Seri yanjashya se yakoze ngo abana nibatahe turirimbo gatutwa Kagasaza gashira manga gasanze inkumi cyeye kandi byukunyoza ibirenge urakozwe na nyabarongo aiwe nyabarongo mugeze utemba hoya mami horere none sinari nzi kwinzarirana Nabibwiwe na nyina wundi narabwiriwe ndaburara haiwe imanira ntabara Yego ya Bruce Melody muvandi Ntabwo ya Bruce maze meze mfata Narisi iyo imeje rya Iyo ndirimbo ndayikunda ndayikunda umve ngo ndayikunda Ngusigo je kuririmba tukarimba nyine mu bitaramo ninjoro Bagutumuka ukagenda ukajya ku stage ukaririmba Eh nkaririmba ariko bava ya umustari Nesazi nyine zo mu mudugudu aza ni stage stage karakara None se barakwishura cyangwa ni ubustari tu Ne barakwishura amafaranga make yari ko nyine atari nka ya yandi yo mu cyaro tu Bishatse kuvuga iki ngo te nka yandi yo mu cyaro atari nka ya yandi yo mu cyaro igihumbi bibiri akaba yagwa 10 20 Uziko nigeze kukubona nigeze kukubona muri mu gitaramo mu kavido kas kakwiriye ku yantu hose kwa kukibuye subwo ese ni kukibuye wari mu kabari kuririmba abantu bafashijwe dori bogo dori fubu no ku gisenyi kwa west kuri Eric Carrasco Beach mwira bwa mbere ujye kuririmbira abantu mu mugi nkari byemeze gute wari umeze gute mu mutima adushushanyirize nese nabiba birenze urahagera dori mbogo abifotoza bakifotoza ntabiba bidasanzwe mbega niki cyagutunguye rero umva nacyo Uko nagiye nubundi menyere gukora ibitaramo naha ngaho. Yego, unyenda kuwaje bwa mbere ukora igitaramo. Bwa mbere na mbere dukora igitaramo. Bwa mbere na mbere vava ajya kuri stage akaririmbira abantu. Bwa mbere na mbere dukora igitaramo ngiye numvaga ko batari bunyishyure. Numvaga ko bakagombye kunyishyura naririmbye ari byo ntekereza nta kindi. Bakanyishyura mbere nka amafaranga sha. Bakanyishyura mbere nkabona kuririmba. Bakwishyura amafaranga menshi angahe. Banyishyuye 50,000. Ni menshi. Waririmbye igihe kingana iki? Naririmbye indirimbo eshatu. Baririmba mu minota 35. Usumva tarakize vava? Ese 50 ni menshi. Hako si gupinga amafaranga warakize mukobwa ye baba we. Ya 50 uje ukayishyura inzu ntabwo ahitashira. Vava, mbwira, kera wakoraga amafaranga kakazi wakora? Igihumbi. Bibiri icyatanu none usigaye ukora 50,000 kuva ni make nyine ushuka yishyura inzu saa yita sashira abantu azi mukamunseko ndetse ari 500 cya miliyoni n'igice cya miliyoni ebyiri aho niho ugeze yari abari menshi oya se none se mbwira nicyo utajya wibagirwa muri bino bihe byo kwamamara wibuke n'ahandi wavuye n'ukuntu waje i Kigali ugakora ikiganiro tugakora ikiganiro paf ugahita ubava ukomeye byatari uzi ikintu najya nibagirwa hari umunsi umwe bansanze mu rugo barambwira ngo wanje Kagame ujye ubona imbwa iri gupimanya ahantu iri bukura avoka yicaye mu muyaga ngo iki baraje barambwira ngo wanje Kagame ngo yagupostinze nanjye nkajya nidunda reka kugasima nkamera nka nyakabwana iri gucunganwa n'ahantu iri bukure voka mu gitondo nakoreye 90,000 yego
kubera kumpostinga byonyine ngo ntajya ahemwa kumva dore imbogo. Icyo kintu nicyo cyanejeje numva ndagikunze kugeza rano uyu munsi ndacyakigenderaho. Kugira ngo ukore igihangano uvuye mu cyaro ntusanzwe uzwi uri nk'inturumbutse ugeze i Kigali nta ukuzi kuri umusari ubona umwana wa president agipostinga abari byutware. Sumva utari umuntu ukomeye ahubwo. Abari by'ubutwari eh gusa yarakoze imana izamuhembe ariko ngo ashatse no kumugeraho eh abantu bagendaga babinshishikariza nanjye nkavuga nti cyamuma kuri telefone igendanwa nkamuvugisha bisanzwe eh baza kuzimpa ubwo rero warahamagara uti nitwa runaka umva narihereje njya mu nguni nkajya ngira ngo niwiyitaba ndagenda njya ahantu hata habu cyacu niriwe naguza amayinite nirwa nitegura njya mu nguni ahantu hatuje mu rugo ntashye ndahamagara nshyira ku gutwi numviciyemo numviciyemo nimuraho nyakubahwa mva kumva n'umugabo ndavuga niwe ndabura n'umugabo we barabaratashye nyine burawa mukaba wanje kagame nimana se niko nshaka mamane mamane uhe mamane mamande nge y'ingoma Ni anje kagame yewe. Ati none se wawe urinde uri kumushaka. Ndi vara ati numwe waririmbye dore imbogo. Yego. None nkajya numva ariko ngo siko twabonye ama postings. Ngo ni dore imbogo. Ni yene ndi dore imbogo. Shaba shape baraseka. Bashape bati rero twebwe nitwe twitabira telefone atariko. Tuzamubwira ati cyangwa uzajya kumurebaho yaje mu bitaramo by'abandi bahanzi we nturi umuhanzi ariko se mwabaje pe mwe ko nta bisasu nikoreye nkaba nani ibyo nzi mwazaretse nkanyuraho nkanamuramutsa nibura nkanamubwira ni yarakoze baje pe baranga nanga kwirirwa mbabwira gahunda zanjye ariko namubonye ufite izihe gahunda nsiko ntahita musaba ifata Mama narababaye ubukuntu nare ndi gutuka Yesu. Ugoro nae ngumaye nimero nimba barakubambye bakubambye nabi. Nibakubambye nabi nimba ngukesha abantu ngo. Nawe narabuze ariko se Yesu asaye. Nuko nae ndi kwidunda. Ndamubwira gahunda zanjye zose. Nimbonye nimero. Simaze kuba nahita nyumuje pe mpinduka na Yesu. Kuko ngiye nakunda bari abana bari kukaraka gahunga najyaga numva mbaye nk'umukozi wawe navugana nabigenza amarayo nkajya nkasiga ibikotoro akambika pampa namara umwaka n'igice nkavayo bakamba nk'ivatiri niko najyaga ntekereza kera nkunda kubareba cyane urubuga rwabo nirwo mbaho amamega ashizeho ariko mana nakunda nyine Nese aje umukundira iki? Umva ndamukunda njyewe iki n'umukundira cyane cyane akimara kumpostinga nahise niyumva yuko aca bugufi njyewe nahise niyumva ko ari umuntu uca bugufi ari wa muntu wajya no gusura kwaye ku mwana we ajya kugura ikidege dahara ku muhanda numva ko ari wa muntu w'umunyarwanda usanzwe oya niko bira aca bugufi pe nese mbwira wigeze umurota we Oya nago namurosa ahubwo numvaga ijwi rye numva ijwi rye ngo ari kuvugira ahantu kure numva ijwi rye ari kuvugira ahantu kure ari kwa kundi yavuze ngo ntajya ahemwa kumva dore imbogo urani imbere iki kuba rero Ange Kagame umwana wo mu cyaro agize gutya aragupostinga wambugane nkuko wabitubwiye wabifashe gute umva ni ukuri byaranejeje naho natambukaga hose no mu makaritsiye nahuraga n'abana b'urubyiruko pe biga muri kaminuza ngo hari igihe ngo Ange Kagame ngo yigeze guharara uno mukobwa ariko bari kuvuga ndi gutambuka ngo akamuharara ngo akamupostinga nyine umva ko abantu basobanutse babivugaho ukumva ko ari iby'agaciro njyewe nshobora kugenda nkumva n'ibisanzwe ariko uwabibonye hirya niba yabibonye ari mu Bufaransa niba yabibonye ari muri Tanzania n'uwo mugore wa manager twasangiye nawe ejo bundi aba Uganda yego
ashobora kuba yarambonye yampostinze akavuga ati ati burya varate nako ko arakomeye ni umwana president ampostinze ati ninge Kigali tuzasangira ugenda ubigiriramo amahirwe iyo wagize amahirwe yo kumenywa n'umuntu ukomeye uhurira hamwe ukabonera hanze okay reka zasoni zawe urebe muri kamera ikintu cyose wifuza kumubwira cyose yaba ari urukundo wifuza kumubwira kumukunda ntabwo acyakurikira ibiganiro arabikurikira si umunyarwanda se Ujya muri nyungu uzahasangamo komeshi inyoni uzazurebe urwanda rw'abanyarwanda ujya mu birungu uzahasanga n'ingagi ujya no mu kagera uzahasanga n'intare uzazurebe urwanda rw'abanyarwanda kandi wasanga nta ndirimbo urahimbira anje tugo wapfa gufata umwana wa perezida ukamuhimbira indirimbo ntabyo yagutumye ntabyo yagusabye ugiye kumurimba ku muhanda azi ubwenge ntago wajya kubikora gusa nyine na mbese mbwira ninde muntu wifuza guhura nawe muri buno buzima ahuye n'ibyamamare bitandukanye birimo Bruce Melody uyu munsi umuntu wifuza guhura nawe wundi ninde yesu ubwo nifuza guhura nawe nyine kuhumva nyine tamubona barinzwe nyine oya ni anje Kagame nifuza kubona da none ntawe wamubona bizashoboka nawe ndabona ndabizi neza okay hari indirimbo okay duse kuri Bruce Melody hari indi ndirimbo ya Bruce Melody wafashe uwe tubwire za kera tubwire cyashye iziri hase ngo abana nimbatahe ese abana we nibataye ni iyi ntago urayibona hari nibatore izo Olivier ntago wari wayibona iri mwabana n'abagore ntayo nsaba nibataye kankureke turimbe gatatu twumve ntago nyizi neza nayibonye rimwe uko turimbe ho gatubasa akumvisha abana nibatahe ni ya Bruce Melody uzayibona cyane urayibona nari abana nibatahe urayibutse azad nshyashya narayibonye rero rimwe abana rimwe n'abagore n'utwana tw'uduhungu n'abanye na bose ngo abana nibatahe ako kivugura ya muri kamera ntago biba byoroshye ntago biba byoroshye ndetse mu gihe cyose umaze mu busitari uracyagira isoni vava kubera iki se ndetse kuki tutareba hano busitari buhungura isoni ntago busitari buhungura isoni urazihungura jya ureba hano ubundi uvuge abana nibatahe ni ya Bruce Melody ndetse Bruce Melody umugore yo kukubwira wowe ujijisha abana nibatahe ntago nyizi neza nayibonye rimwe gusa sinayifata uyu munsi yaba utaraje Kigali ngo uhitinge uwo musitari ubuvava abameze gute mba ndi guhinga nyine ndi mu rutoki ndi guhinga ndi mu mirimo niki wishimira se kidasanzwe ubu ngubu ikintu nishimira kidasanzwe ni ukumenyekana nka buriya ugiye mu ntara ugera nko ku muhanda iwanyu wabona n'umugabo wa meya akabanyuzeho yanyura bati dore imbogo akaba yaba hari ifuti kandi icyo gihe ntabwo yari kugira gute ndabyishimira cyane uheruka mu cyaro se mperutse yo se niki bakunda kukubaza iyo ngeze mu cyaro bakunda kumbwira ntabwo uherutse guhura na Gerard Mbabazi turamukunda cyane mukora n'ikiganda seka mukarinda munyisoza nyine ni ibyo ngibyo babambaza abantu b'abastari babona bibyamumare na Gerard Mbabazi niwe bambaza na Bruce Melody ariko nta n'ubwo uramenye kuvuga Bruce Melody bavuga Bruce Melody subiramo twumve mvuga Bruce Melody cyamvuka kwiki izina ry'umuntu ntabwo ari byo kwiki izina ry'umuntu atazi kurivuga se vuga Bruce
Bruce Melody. Bruce Melody. Ese bubona abantu baragukundiye. Ati tuba tusi ntacyo nzi. Kubera Imana ibi yashyizemo imiyaga hacu. Yashyizemo imiyaga gutese. Iba yashyizemo imiyaga nyine ishaka kugira icyo ikugezaho. Ubona nk'iki se Imana gushyiramo imiyaga kidasanzwe. Eh hari igihe gushyiramo imiyaga abantu bakakumenya bakagukunda utari kubikundisha wowe ubwawe. Yego. Eh nibyishye Imana igende. Gusa ari indirimbo y'umukobwa uririmba hano mu Rwanda cyangwa umugore uzi kuririmba uzi mu mutwe ngo uhituririmbe. Nabo tubaha agaciro. Umugore uzi kuririmba se. Kwa nka Princess Priscilla. Oya no se buko. Uhushaka. Naresi butera. Niba ngo turi kipitsinda eh. Yituririmbe. Turi kipitsinda shaha. Ayi yego initi. Turi kipitsinda rero. Ayi yago initi. Turi kipitsinda. Pardon. Surava kukan. Ese gato. Nyazi sukwaririmba. Uyiririmba tukuve gato. Turi kipitsinda we. Ayi yago initi. Pardon. Turi kipitsinda rero. Ayi yago initi. Ayi yago initi. Eh. Uje sibaho. Ngaho nyiririmbe. Kipitsinda ayi yago initi. Nuko ne kwairirimba kankureke. Utu kipitsinda ayi yago initi. Pardon. Ntago yese se. Se ndayize ko nabwimbwa gutyo. Namubwira iki se namubaza impamvu atakigaragara mu miziki kandi yarakoze cyane ntago yabuze amafaranga yo gukora indirimbo. Nta nubwo yigeze abwira abafana be ikintu gituma atagaragara. Ndese ubizi gute ko atabuze amafaranga. Iya buri Yesu umuntu ufite etage cyangwa wagize guwe nago nagiye mu kari umuntu. Nagiyeyo. Ujye kwa Ndese se? Ujye kumureba. Twarahanyuze hari umwana naherekeje gusura bene wabo. Nyine turahanyura turahabona. Bakwika ngo ni kwa Ndese. Wabonye gute nyine ni heza afite taje iri ahantu bita mu karumuna nyine taje imeze neza cyane irimo na piscine eh bayibonye turi mu muhanda nyine ntago twageze ntago mwageze mu ruhando rumwe na Norris se Norris wakoze kera gakora cyane wamwigezaho none se yituvuze Norris abahari tukavuga uwitwa Bwiza uramuzi Nawarahe naramubonye akaza none uwitwa Dorimboko na uri mu bahanzi b'abanyarwanda Prosira se na Prosira barama barabari byabamare baririnde Prosira no okay ari ndimba Prosira zi naja kanyumva ariko narayibagiwe ukuko ibukamo gatoya akamaho nyiruka abagire mwongo nibangwa ari umusaza musaza tayibagiwe mana yanjye sagire ubyibuke nuko
nutayibuka naye ndumva ndwara umva ndayibagiwe ndumva ndwara nutayibuka ngo bari umusaza n'umujeni umusaza n'umujeni eh siyese ngo akora kandi kose mbagukuna berwa uyu musaza n'umujeni be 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 ndaye menu yikosa wasikwinicara ari kwinicara Jaza ni mponsi wa nutcho. Ori kwinicha. Ori kwinicha muvande. Wiva. Zindo na zonzi. Agonzibuka. Nakuzibuka. Harje uru muhanze. Oya kugaragara. Abeshi cyane bashakaga hit. Aho kumva ibibazo twebwe tugira rero. Yego. Kugaragara kuri televiziyo ejo ugasubira mu cyaruka ku muturage akazi. Kamubwira ati mekira ka cy'igihumbi ni ibibazo. Yego. Abari bibazo naho ubundi kera abastari barazaga wakora iyo ndirimbo ukagira ubwo ubona umutera nkunga uguhiza miliyoni 5-10 ariko ubu ntawe ukibaho rero uraza ukora icyo gihangano bikarangira aho ngaho ukazimu ugasubira mu cyaro ugasubira mbese handi wangaga cyakindi watinyaga wagisubira ufite ubwo kuzasoba mu cyaro reka nawe nibyo nta nuwo nishe sasubira kwa ari wacu se ndahanga nkaje uramutse uhombye wasubirayo nago nahanga ako nago njya gushimisha nko kuba nyine biba ari ikibazo eh ari kuragenda subwo wagenda ukabwira uti mu makazi ndo umustari we bikakunda vafa eh umva sha keretse nzara itakuriye ukagakora ahubwo neza wishimye akungu nzara ntabwira kurya bitanu cyase yirigwa ndyo umubiri wose ahubwo ikurya gute se kandukorera amafaranga cyaye nzara iraryana byumba barira cyane ari gihe burikira kase wende ubu ngubu ntago ari nka bya bihe bya kera iri iwacu hari umwana kuko nange nyiriye ngeze ubu ngu ngeze nayo Kigali hari umwana wabyirutse utazi mayoneze icyari cyo utazi ni friti icyari cyo kuko nange mayoneze nayibonye naho wemenye ryari nimenye mbere mustari oya Na nubwo nayiryaga uko abantu barambwa tumva ugerageza ufatwa gake gake kuko nabonaga ari ibintu by'ibivuta ntazi ukuntu bimeze ubwo rero nta ntago wagiye ngo uvuge ngo inzarira cyakurya nka kera mbere kuko waba gutunzwe n'ibyo bishogoro ibijumba n'imyumbati wende ubu ngubu ushora kujya kuri icyo kiraka watahuka ngo nusu inyama kandi kera wayibonaga kubona nabwo mu baturanyi ubwo rero wenda hari itandukaniro riba ryarajemo ritoya ariko bitavuse ngo hari igihe ya filimi ihagarara hari igihe kakazi kabura ugasubira mu cyaro subiye mu cyaro ni wakicara ngo wabaye umustari ngo wagaragaye kuri televiziyo akazi kose nakazi gusa biba bisebeje ariko uragakora none se mbwira gambe urya mayonnaise byemeze guteva umva nge numvaga ari ibintu ntazi nuko ari bimeze nk'ibivuta kuko nahuye n'abagore bari baje muri gift kwa manager barambira ngo dusangire nyine bakoresha amakomanda ariho mayonnaise bakoresheje amakoko nuko ubwo barambura ngo dusangire nkatekereza ibyo bintu ukuntu ndi bubirye bikanyobera natamira nkaba ndabyisize nk'abantu nuko ko imana bakene twaragowe ukabyisize gute bakene twaragowe buri uba ushaka no kurya no kurira aho abantu batari bya bintu utarya ukabyegezayo ukarya ibyuze ugize gute ushoboye ariko iyo uri mu bantu ugira isoni Mana wende mayoneze ndataha isese miranyica ndapfa nenda kuremba burake na none duhuye n'abandi bana b'igisenyi nabo barayiguze barambira ati none uje urya gake gake ufatisha agafiriti n'igitunguru nukajya uyora nk'uyore intuzi nk'uyore imboga ati nago bayora ku kingo ngo bahitamiriraho kugenda ukozamo agafiriti n'agatunguru Mana mwijuru. None se baba. Oyinge yonyine. Nyine nayo raga kugiyiko nka ngatamira. Nagize ngo ni ibintu by'ibisopu by'ibiboga bisanzwe bindi nyine byo kurya bindi bisanzwe. Natamira nkumva ni nk'ibivuta gusa. Mana. Ibibazo biragwira. Cyazuru umwana mwiza. Nuko hari ibintu abakene tutazi tutigeze turya kuva kwabaho. Yego. Urumva rero kumenyekana ni byiza kuko hari aho bikugeza, hari aho bigukura, hari naho bikujyana. Ndese waje kumenya kuyirya. Naje kumenya kuyirya nyine abo bana barambwiye ati ujye ufata agafiriti ukoze ufate n'igitunguru. Ati ntago uyora ngo uyitamirire aho ngaho ugende usiga ku gafiriti n'ibitunguru. Ubu ngubu nsigaye nyirya ikabura.
ariwe hagura icupa ryawe se gura igitereke narayiguze igihumbi 4 itinda gushira nkajya nyisangira nabandi bana mu gipangu ushora umwana mwisa mutafatanije turaturanye nyine tugasanye bose baragora nibura ugasanye barayikunda ariko nyine nayo bake bagura ese kugura bo batagura ehko none se uyigusika kurambira wareka kubanga no kubataka bona uko bataguze niki kintu kindi wigeze kunywa cyangwa kurya nawe kintu kindi wigeze kunywa cyangwa kurya kikagutonda kweri ikintu nigeze kurya nanone nkigera i Kigali ndi kumwe n'abakire bikamvuna ni ifi n'ukuri baraza bakagukarabya bakayiguhera imbere y'abantu uri ku kintu kimeze nk'igiti kigaramye ubwo ro kujya gutokora nyine imbere y'abakire utarabimenyereye urumva bari ibibazo kwicana n'abakire biragoye biba bigoye kurangiye mukire nkunda numpa nk'ibyo 1000 ati ngaho igendere wigurire icyo ushaka kuko iyo ngeze mu rugo nimba mfite nk'ibihumbi 40 hari kuburaho 500 by'insumva naho bya bitanu nkabishyiraho nkajya kugura ibyo birayi n'ibyo bitoki muri bitanu bisigaye no kumbwira rongo ryangwa makoko reka reka cyakozuza ubwenge ukagira umuntu kugura nk'agafi aguha ibyumbi 10 kora icyo ushaka cyangwa nibindi bihumbi byinshi vava ntabwo twe tunamuherutse aha yewe tumureme ufuye yisaho ikwirota nayo nda ugiye utwibutse nimero ya vava 0 7 8 4 6 5 9 yansona ye niryo zina ryanditseho ntabwo nso varanti kabayiro na yemwe yego mu mwoheze kuri mobile money yibereho siko bimeze bohereza agafi yewe ntabwo byoroshye yewe biriya ni ibiryo by'abakire ntabwo ari iby'abakene rwose ariko ntabwo uri umukene ntabwo ndi umukire umenye icyiciro wagezemo ubu nyiri iki gishanga azicara ry'ifi nanjye nicara ry'ifi 10,000 n'iby'imana mpaye byonyine mbi ry'ifi ejo se ntibyingike rekareka hari ibiryo bitari ugomba kuribwa n'abakene hari ibiryo abakene tutagomba kuririra wabiririra ukabirya wayabonye ariko utavuze ngo urabirarikira ngo ubirye kuko nta kintu ugeraho niba ari 5,000 ubonye ukavuga ngo urajya kurya ngo ifi ngo urajya ngo hari ahantu bakiro se bajya batujyana ngo niba ngo ari muri hoteli yo mu Kiyovu ngo ahantu bita ngo niba ari kuri giriti aho ngaho haba amazi ngo bogamo abana tumaze gukorana ikiraka niba ari 5 baduhaye bakajya muri ya mazi ngo y'3,000 bakiyuhagira mwe nkavuga ntari kuri n'igicucu ubufashe indobo kugera mu rugo ibyo 3 ntago wabishyira mu kimwe na ejo bikazagwira uburukwaga mwipuse n'abakire kandi ugasanga koko nibyo urumva ukora 5,000 ugiye kwiyuhagira muri pusine y'umuntu usize imodoka hasi ufite miliyoni 2 kuri konte ugiye kwiyuhagiramo nawe ngo urukumwe n'abakiri ubwo ngiye ndicara nkabarebesha amaso niba ari fanta baduhaye nkanywa iyo ngiyo nkatega nkitahira ugomba kumenya urugero uriho ukamenya urugero rwawe ni urwo ngurwo nturire bya bindi by'abakiri kwishimisha bikazaza ryari se bikazaza ryari se utashye ukogera mu ndobo cyangwa mu ibase ntiwakoga ariko iyo udumbaguza kuri abiha ryoha n'akasi kabyo biryoha nk'ibyarore ese muri agafi umva ntikaryoshye kararyoha ariko karahenda urumva n'ibifiri kugura 15 inkoko eshatu iwacu zitera amagi zikagura 15,000 imwe 5,500 ubwo uri kumva uzavaho ukagera hehe n'ukuri si byo bya bindi uzajya uva mu cyaro bati twumva ngo uri umuhanzi zara n'igihumbi ukakibura ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza n'ukuri kw'imana akubava ntabwo kugakuza ubwenge bwishe ninde se ujye ubimbwira ntawe turaganira ngenda kugenda ni inyumvira ya muntu ushobora kumva ko kogamo hari ari byo byiza njye nkumva ko ndaba ndi gupfusha ubusa kuko buri wese atekerezwa byo njye nikunda ka pisine rero kandi ndumukene nyina uri umukene wawe afite imodoka kuko ari kuri radiyo wahembwe buri kwezi nanjye ndi kuza nkakora 10,000 nkakora 5 ngiye kukwishinga ubwo se tuzahurira ariko ugomba no kwegera n'abakire ukamenya ko batekereza ukagirana n'abakire se nibakora mu ruhago urakora he ngo wiki njye menya urugero ndiho kandi buri ukuntu ntepe sinjya nkunda ubuzima buri hejuru cyane nta nubwo njya nkunda ubuzima buri hasi kandi nkanyurwa nuko ndi ubuzima buri hasi buragusuzugura
bukagukandamiza urubuzima buri hasi ntubona isabune ntubona amavuta ugahora usa nabi wigeze gusa nabi se vavan eh njye varatina najyaga njye guhingahera ku wa mbere wansuhuza ukumva intoki ziri kugira gute ziri guhara reka twumvungu icyo gihe aba yaguhembye aba uba wakoze ntuhembwe wajya no kumwishyuza ati ni kuwa gatanu wajya no kumwishyuza ati ni kuwa kangahe ariko ubu ngubu Imana irakuzanye gusize muri shopse ukoreye ibyo bihumbi 10 ubonye icyo kimwe na cya bitanu cyangwa bitatu ntago wabigereranya na cyagishye ubwo ro nubuzima ugomba kunyurwa nabwo nkuko buri ro kwifuza ngo ngeze Kigali ngo mba umustaring ugomba umustaring imirire ngo urahindutse ngo nditwara gutya ngo ndogera hangaha wapi eso cyagiye bijumba vava Na nubwo mbikunda buryo. Na mbere hose iyo nabaga ndi mu cyaro nirirage niba ari isombe niryo naryaga gusa niba ari ibyo bikimbo nibyo simbikunda. Yego. Okay. Nicyo wangira ubuzima bw'abakire rero. Ubuzima bw'abakire nabwo na butumushayisha hari nababonekire mwa muntu ntagiha gaciro. Yego. Kuko akize akumva yuko ura ndashimira leta y'u Rwanda twajyaga tugenda mu muhanda abakire nabangiye kuzana mata imodoka zabo zigaturuka Remera zitahikanombe kugira ngo uzambuke umuhanda bikaba intamba ariko leta iravuze ati badahonyora uramukene bajye bahagarara abanza agire gute atambuke najyaga njya kuzana mata nkaguma mpagaze ku masikariye kugira ngo ndete imodoka zishire wa mukire arakunyuraho yigendere kugonga ntacyo bigize gute kukugonga ntacyo bimubwiye no mukire ashobora no kugusiga kiyovu yegamye mu nzira akigendera ariko leta y'u Rwanda iravuga uti muri kabatoje bazatambuke ubwo rero urumva yuko babakire ntacyo twebwe abakene twari kuba tumeze gute tubabwiye uriya rero ariko uruhande rumwe ubona buri wese afite uwe mutima hari umukire ugira umutima hakimuntu hari n'umukire ugira umutima wa kinyamaswa byakubitiraho ko ari umukire kumugeraho rero ntibibe byemewe hari aba bafite abarinzi hari aba bafite ama escort rero ugasanga araguhutaza akabona yuko ntacyo uricyo nuko rero ukaje kuzana mata ukabura kuwambuka najyaga kuzana mata nta ukimanuka n'umurindi yihuta urahagera yabona abagezemo mu murongo ngiye najyaga nyuramo niruka bapolisi batero reka tukubwire dore imbogo ati bazakugonga ati ujye unyuramo gakeya ucunganwe n'iziri kumanuka nugera hirya ucunganwe n'izizamuka ubwo rero iyo ngezemo bakabona ndi mwo barahagarara bakagenza nkabanza nkambuka rero barakoze kutuvuganira bwa mbere abana kwambuka byarakugoraga nanyuragamo nirukanka nageraga mu muhanda nkaba ndambutse niruka abantu kibuno bakabona ngo kibuno nta maguru ntabwo biba byoroshye papa reka tugare ku musozi w'ikiganiro cyacu genda gushimiye cyane twe tumaze igihe kinini cyane tudakorana Imana ikumpere umugisha murakoze n'abantu baguha umugisha bakugura ko gafi wari abantu bamu umugisha iba guha umugisha nibahuzane se nibazane icyo turushaka wa pastor ngo nituro we mu pastor mu pastor ujya akabantu ngo amaturo uhitwa ngo iki sengera abantu akabaka amaturo ngaho ese undusengera he sengera mu badivi Bene aba pasiteri bo ntabwo ari ab'iwacu ndakareka ko ntabinyana bitwa biriya ntabajya bitwa bava wakose cyari kubana natwe eba ngeka ko abantu bishimye kujya kukubona wowe ntabwo wishimye se ndishimye cyane cyane urumva mu mutwe utaruhutse na stress z'i Kigali ntabwo zabura Imana iguhe umugisha rero